Yeguye nawe arakoresha akanya gatoya rwose iminota twagiye dukoresha yayibonye nsabe wa muntu twegereza sanitize tuzanire hanyuma rero turakoresha muri bene ubwo buryo si ngombwa ko amasaha abiri tuyamara dore ko hari n'udusimba mbona turi kuderanja ariko mwihangane tu ntacyo tubatwara murakoze Yes, ashimwe. Ntago nzi ko nza kuvuga bambaje kuvuga biriya bavuze mu kanya. Numvaga nza kuvuga nk'umwana uhagarariye abandi. Kubanza babonye ntakiri umwana hari. Ndashima Imana ko yaduhaye uyu munsi. Kuri twe ni umunsi mukuru. Dufite amagambo nk'abiri cyangwa atatu yo kuvuga gusa tukicara irya mbere ni ukubashimira turabashimira nk'abana ba Mukeshabatware Dismasi ko mwadutabaye si ubwa mbere muzutabara aravuze ngo mama ngo ari hariya ngira ngo n'uwanjye arimo kuvuga kuko n'ubushize twahuze hano ariko mwaradutabaye ubushize n'ubu muraje n'itorero muri rusange turabashimiye mu byiciro byanyu ikindi cya kabiri ni ukubabwira yuko nubwo tutifuza ko muzagira ibyago nk'ibi ariko natwe duhari ku bwanyu wenda ndaza kubona undi mwanya wo kubisubiramo ariko mwanyemerera ngatambutsa n'ubutumwa abo tuvukana abantu mye ngo mbabwire ntabwo byoroshye kugira icyo ubwira umubyeyi wawe uyu munsi umubona aryamye hariya kandi mwari kumwe mu kanya ntabwo biba byoroshye uwitwa Mutamuriza Wivine yavuze ngo papa mubyeyi wanjye nkunda kandi nishimira ibihe byose ndabizi uzahora uhari ku bwanjye kandi uzahora mu mutima wanjye iruhukire mu mahoro gusa ndagukumbuye pe uwitwa umubyeyi Diane nawe yanditse aravuga ngo waratureze mubyeyi kuri ngiye wabaye intwari uratubyirura none ubu turashima kukubura ntago byoroshye gusa ibikorwa byawe biradukomeza uzahora uri muri ngiye witeka uwitwa Iribagize Yvonne yavuze ngo mubyeyi nkunda wari umunyembaraga w'inkoramutima uri ikirenga uri igisobanuro cy'ubuzima bwanjye wanyigishije gukunda Imana n'abantu ngusezeranyije ko ntazagutenguha ruhukira mu mahoro uwitwa Bonne Marie yanditse aravuga ngo papa wanjye biragoye kubona icyo nkubwira kuri uyu munsi ati gusa nkumbuye ijwi ryawe wambereye udasanzwe mu buzima bwanjye wantoje kubaho nishimye icyo nkibukiraho mu buzima bwanjye ni uburyo watubwiraga udukuru dusekeje buri munsi bigatuma tugukunda disi dadi yuwazi erowayizi fani gayi wanyigishije kubana neza n'abantu bose cyane mu buzima bwanjye bwose wambereye intangarugero nubwo ugiye imico yawe izahora muri twebwe iteka kandi wanyigishije kubaha imana ntabwo nzagutenguha uri intwari yanjye papa imana wakoreye igutuza heza uwitwa mushiki wa se Ange yavuze ngo umubyeyi mwiza ndagushimira ineza yuje urukundo wanyeretse kuva nkivuka kugeza uyu munsi dutandukanye uri mu ijuru turi kumwe gusa icyo ntazibagirwa nzahora nzirikana mu buzima bwanjye
nuko ndi umwana wawe utazakwibagirwa nkaba na mushiki wawe nkuko wanyise mushiki wa se. Umuhererezi wacu yitwa Mirambi Gilbert yavuze ngo papa uri umwuzuro kuri njye twarasigaranye mbere inkingi duhuza imigambi nkuko wanyise inganzo yawe yambukiye muri njyewe birarimbanyije amasengesho wasengeye imbuto nyinshi wanyereye zizagumaho ibihe byose nubwo waba udahari nzahora ngukunda iteka. Hari ari n'ubundi butumwa bwa madamu duhagararanye. Papa wagiye twari tukigukunze watubereye umubyeyi mwiza w'indashyikirwa wari umunyamahoro menshi yuzuye ituze ubushishozi ubwenge ntabwo tuzibagirwa guca bugufi kwawe wadukoreye iby'umubyeyi yakorera umwana we tuzahora tuzirikana ubwitange bwawe by'umwihariko ku rugo rwacu biri mu mitima yacu kuko wazi iby'icyuho cy'ababyeyi banjye ntayimfite. Imitima yacu ishavujwe cyane no kukubura kuko wari inshuti yacu bwite twumva tugifite umwenda kuri wowe nubwo bigoye kuziba icyuho cyawe tukwijeje kuzahagarara aho utari nk'abagabo ubucura wasize azatubera imfura iwacu uburyo bw'imana wakoreye buzakubera igihome iteka. Komeza uruhukire mu mahoro kandi biri mu myiza wakoze yose uwiteka azayiguhembere uzahora uri agaciro mu rugo rwacu papa turagukunda. Hari n'abandi bampaye ubutumwa nibwo ngiye gusorezaho ni benshi nari nzi ko wenda tuza kubona umwanya munini hari ababucishije ku ma social media atandukanye ariko ndasoma buke. Uwa mbere ni Honorable Bernard Makuza. Yavuze ngo muryango wa Mukeshabatware mukomeze mwihangane kubona umubyeyi wanyu ntago byoroshye ni umugabo wakoreye igihugu atizigamye akageza ku Banyarwanda ubutumwa burimo inyigisho z'ingirakamaro ndetse n'umuryango nyarwanda mukomere kandi naruhukire mu mahoro. Undi watwandikiye ni Nyamurinda Pascal yari inshuti ye yavuze dukomeje kwifatanya n'umuryango Mukeshabatware yasize muri ibi byago byo kumubura twamukundaga twese Imana niyakira imfura zayo umubyeyi Dismas naruhukire mu mahoro. Ubwa nyuma soma n'ubwa Anastasie Murekezi yari inshuti ye by'umwihariko baraniganye yatwandikiye yaravuze ngo tubuze umugabo w'umunyamurava urangwaga n'umwete n'ubupfura kandi wagize uruhare runini mu iterambere ry'umuco mu Rwanda mwihangane muri isi twese turi abagenzi Imana nimwakire mu ijuru kandi ikomeza abasizi. Murakoze. Koze nawe muvandimwe uri kumfasha kuri sanitize ntambe kure kwino hano
urakoze kumpa ijambo twageze hariya koko bidusanga muri nkaho byenda gusoza ariko bitewe n'urugendo rwa kure twazindutse ko twavuye yacu nijoro ariko ijambo nteraho rya mbere mbanje gushimira imiryango itandukanye iteraniye ahangaha twasanze kandi ntabwo twayisanze none gusa arayisanganywe yabaye no igihe kirekire ari muto nange ndi muto mukurikira ababyeyi bacu bitabye imana kera turi bato ariko nta upfubye twigeze tugira yaraturinze upfubye bitwikubiseho ubu ngubu burya ari upfubye ntabwo ari ikintu kiza n'ikintu kibi ariko nanone iyo wakibonye wakibonye ariko cyane cyane uruhare runini ruri ku mfubyi asize yego natwe ni uko ubupfubyi bwakwikubiseho ariko iyo byose turakuze kugira ngo imyaka asaziyeho bigeze kuyikomozaho yanjye nayo buriyikurikiraho ko ntawe duca hagati yambereye umubyeyi muzima kandi ni ubupfubyi ababyeyi bacu bombi batariho kandi si igihe genyine ntabwo yarobanuye imbaga baba barumuna banjye abana bakuru banjye yatubereye inkingi atubera intwari none aratabarutse imana imwakire imuhe ibiruhuko bidashira tuzakomeza kumusabira igihe cyose kandi tuzakomeza dufatanye n'imfubyi asize ntakizahungabana adusize turi umuryango twageze hano turi bangahe ariko bitewe n'inzira ziriho namwe mubona muri iki cyorezo cyakubye isi tumakimara kubimenya twumvise ari nk'inkuba ikubise kuko nta burwayi bwe twari tuzi ahubwo igihe nabanje ndakeka semama ni imodoka yazize ko nayo imaze kubibwirwa n'umuntu ubisomye ku rubuga kimara kwitaba imana ngo ndagumiza gusa ihubi ni ikintu kibi ntitamuhamagara inomero ze za telefoni igacamo ariko ntagire umusubiza iyo nza kwibaza nti si ubundi ubu ndiho ndakurike umuntu yitabye imana kandi ni inomero ze ndiho mpamagaraho ubwo nakoresheje gushakisha hirya no hino bumbajiye mu bantu b'iwacu buriya baratuye hano mu mujyi bumbajiye akamakane undi mbajiye akamakane saa moya neza z'ijoro niho nabimenye neza ariko nubwo nkomeza kugira inkeke ntibansobanurire icyo azize icyo ari cyo bukeye rero mu gitondo niho twabashije kubona inomero nyirizina baradusobanurira ariko hambere mu mezi yashize akaba nigeze kuzino arambwira ati mfite indwara ati indwara imereye nabi tiramfata nabi izo ndwara bwose ati ni umuvuduko w'amaraso ibyo byose ubwo worohewe nta kibazo gusa rero igihe cye kirageze atabarutse ari intwari ubu umugabo iyo riva umugabo n'ubundi apfa ari umugabo ntabwo rero asambye nta gusa tuhabuze intwari ariko ubu iyo ndiho mvuga amagambo nyavuga numva ameze nk'ashika gake munyihanganije mumfashe nk'abavandimwe n'inshuti ndabizi hano yari ahafite amaboko pe hari anahafite n'ubukungu kandi dukomeze tumushabire imana imwakire iruhande rwayo reka noye kuvuga menshi murakoze murakoze nawe kandi ihangane kandi ni koko ubwuzu wakureze n'ubwo uri umusaza ariko buriya nabo baye imfubyi kabiri reka dusabe uhagarariye RBA pasiteri Barore Krofas yegereye hino nawe afate ijambo cyane cyane ko muzi ko orenfo Mukeshabatware yikoreye igihe kirekire ayifitemo amateka urakoze ndabanza nanjye kwihanganisha umuryango bari hano n'abatashoboye kuza nk'uko uriya musaza amaze kubivuga Mukeshabatware Dismasi naje musanga mu kazi hariya mu cyaro renforo
biza guhinduka arabiye ariko tudakora muri departement zimwe yakoraga muri mumvaho nge nkorera radio Rwanda ariko tugahura